mute umeze mute narimba kumbuye cyane narimba kumbuye kandi ndishimye kongera kugaruka iruhande rwanyu yarashize akanya tutagaragara ariko nongeye naje kugira ngo tubane kandi mbashimira cyane uburyo munyurwa nibigane tugenda tucije hano nanyuzwe cyane n'amakomantere mutanga ndabasabye kugira ngo n'umwe mujye mukomeza mubigaragaze kandi nimara kubigaragaza munasangize n'abandi ubutumwa bizajya birushaho kuba byiza cyane gusangiza abandi ubutumwa bizajya birushaho kudufasha ndenyemerera dusenge tumara gusenga turakurikira aya magambo uyu munsi mbazaniye ibintu byiza tugiye kwiga fatikanya kwiga ibintu birindwi natwe nk'abakristo twakigira ku basirikare nubwo hari ibindi bintu byinshi ariko turavuga ibintu birindwi dushobora kwigira ku basirikare abasirikare ko babaye babashinzwe umutekano abasirikare umukristo natwe ibintu birindwi twabigiraho ese nibi munyemerere dusenge ubundi nyuma yaho turasoma ijambo ry'Imana turavuga nuko ibyo bintu birindwi Mana data twese uri mu ijuru tugushimiye urukundo tugirira tugushimiye uburyo twitaho tugushimiye uburyo tuzirikana umuntu wese uneza amatwi umuntu wese ugiye kumva aya magambo nahabwe umugisha n'Imana Mana uyu muntu warurushye waruremerewe numutabare numwiteho numurengere umwuka wose umurwanya ute agaciro imbaraga yose imufata ite agaciro ikintu cyose kidatuma yakishima gite agaciro umugisha we awubone kandi udushoboze kumva no kumvira tubisenze tubyize mu izina rya Yesu amen rero nshuti zanjye kandi bakunzi b'umusaraba ndashaka kuvuga basi ibintu birindwi twakigira ku basirikare icya mbere njye guheraho nicyo bita umwambaro uko abasirikare bambara buri gihugu kiba gifite uko abasirikare bagenda bambara ariko abasirikare ni bamwe mu bashinzwe umutekano bambara neza ngendeye ku gihugu cyacu pe bambara neza ese umukristo niki byatwigisha cyambere niba uri umukristo nawe utegetswe kugira umwambaro mu buryo bw'umwuka kambara ukuri bibiliya iratubwira ngo nuko bene data mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera umunsi mu mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani mu mwuka utegetswe kwambara ukuri sikare bakunda kwambara ingofero bakambara inkweto bakambara n'imyenda isanzwe yabo yabagenewe bitewe n'akazi bakora mu buryo bw'umwuka natwe dutegetswe kwambara inkweto nibwo butumwa bwiza kuko natwe turi abasirikare ba Kristo bogejwe mu maraso mwami wacu Yesu Kristo ni nawe muyobozi niwe fande mukuru mwami wacu Yesu Kristo niba abasirikare bayobora igihugu bambara neza wewe ukavuga kuri umukristo wewe ntiwambare neza nawe uracyafite ikibazo
niba uri umukristo w'Imana, niba uri umugenzi ujya mu ijuru, niba koko warizeye Kristo, nawe utegezwe kwambara neza, kwambara umwambaro wa Kristo. Kristo yaranzwe n'ukuri, Kristo yaranzwe no kugwa neza, Kristo yambaye umwambaro w'urukundo. Namwe ba Kristo mu nteza amatwi, mwambare umwambaro wa Kristo. Ikindi cya kabiri, abasirikare bakunda kugira nicyo bita intwaro. Imana yakunumyeho ubase ngo ese uracyafite intwaro, ese uracyafite intwaro mu buryo bw'umwuka. Intwaro twe twitwaza tuneja Satani ni intwaro y'amasengesho, ni intwaro yo kwirinda, ni intwaro y'ijambo ry'Imana. Imana yambwiye ngo mbabaze ngo mbese muracyafite, muracyambaye umwambaro w'urugamba, mbese muracyafite intwaro. Abantu benshi intwaro zabo Satani yamaze kuzibambura. Benshi ntibagisoma ijambo ry'Imana, benshi ntibagishaka kumva ijambo ry'Imana. Nyamara icyama woneza amatwi, ukongera ugafata umwanzuro mwiza wo kongera kwitwaza intwaro. Ntabwo waneshe Satani, ntabwo wamuneshe udafite intwaro y'ijambo ry'Imana, ntabwo wamurwanya ngo umutsine udafite ijambo ry'Imana. Nyemerera mbere ko dukomeza tuvuga ibiranga abasirikare dukwiye kwigiraho mu buryo bw'umwuka. Imana yambwiye ngo natwe dukwiye kwigiraho, reka dusome n'ijambo ry'Imana kugira ngo tubihuze byose ntacyo bitwaye. Ni ijambo rikomeye cyane riri mu Baheburayo, kwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo, ni igice cya 12 ku murongo wa mwiza wa mbere ndageza ku wa kabiri wonyine. Mutwa amagambo aravuga ngo kwihanganira ibitugerageza dukurikije icyerekezo cya Kristo. Ni ukwihanganira ibitugerageza ariko dukurikije icyerekezo cya Kristo. Bisobanuye ngo umuyobozi mukuru ni Kristo, tukagendera muri Kristo, tugakorera muri Kristo. Nuko natwe ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana baryo, twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba, dusiganirwe aho dutegekwa, twihanganye dutumbira Yesu wenyine, ari we banze ryo kwizera, kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere, ntiyita no ku isoni zawo, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Umva ku murongo wa kabiri, nongera nsubiremo. Dutumbira Yesu wenyine, ari we banze ryo kwizerwa, kandi ari we ugusohoza rwose. Yihanganiye umusaraba kubw'ibyishimo byamushyizweho imbere, ntiyita ku isoni zawo. Orebota, yicara iburyo bw'intebe y'Imana. Ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo, twiyambura ibituremereye, reka mbabwire twaragoswe. Iri jambo Imana irima ryantangaje, kwihangana ibitugerageza dukurikije icyerekezo cya Kristo. Umusirikare wa Kristo akwiye kwihangana bimugerageza. Imana ishimwe. Iri jambo, iyi si ifite ibintu byinshi
bimaze kugota abantu bantu bagoswe n'indege nkeye bantu mwe bagoswe n'ubusinzi bantu benshi bagoswe n'amaganya bantu benshi bagoswe n'ubusambanyi abandi bagoswe no kwibagirwa imana abandi bagoswe no kudakorera imana abandi bagoswe n'ibicu by'abahamya benshi bibinyoma ntibashaka kugendera kuri Kristo ntibashaka kumva ubutumwa bwa Kristo ariko icyama wunteza amatwi muri aka kanya icyama nshuti yanjye wowe uri kunyumva ubutware mpabwa na Kristo ukongera ukagira imyitwarire yaranze Kristo ukongera ukaba umusirikare mwiza uri ku rugamba ongera usubire ku rugamba ongera usubire ore destalabon ongera usubire ku rufatiro mana ishimwe Imana mu butumwa yamenyesheje ko ari abantu benshi bavuye ku rugamba abantu benshi baretse Imana abantu benshi mumaze kwibagirwa abantu benshi ntabwo mugishaka kumvira Imana ariko iki gihe cyamawuneza amatwi cyamawe uri kunyumva uri kumva n'iri jambo ukongera ugahinduka kongera ugasubira ku murongo kongera kwizera Imana ibyo byiza watakaje ukongera ukabigarura Imana ikakugirira neza kindi gikomeye cyagatatu kiranga abasirikare ni ukudatinya musirikare ntabwo akunda kugira ubwoba musirikare ari ku rugamba rwana kandi agatsinda kandi agahangana kindi cyagatatu nshaka kuvuga gikomeye kwire kuba umusirikare mwiza twe kubigiraho n'ukudatinya n'ukutagira ubwoba Imana ishimwe ntimukajye mugira ubwoba nshuti zanyu bibateye ubwoba birahari bituma mwakira ubwoba birahari ariko mu Kristo wowe unteza amatwi nawe ushaka kugira ngo wizere Kristo muri aka kanya kimara kumva ubutumwa ndagukangura kutagira ubwoba ku muri Imana izakurwanirira ku muri Imana izakuneshereza muri Imana iri mu ruhande rwawe wicogozwa n'ibihe cogozwa n'iminsi wicogozwa n'abantu cogozwa n'igihe turimo ahubwo hangana kindi cya kane twakigira ku musirikare gikomeye musirikare yari ku rugamba akabona mugenzi we aguye ku rugamba ntabwo bamusiga abasirikare burya bakora ikosa ryo gusiga uwaguye ku rugamba ntabwo bamusiga njya nkunda kwirebera filime rimwe na rimwe ariko niyo ndeba njye ndeba filime y'abasirikare iki kintu cyaranyigishije numva nakibwira n'abakristo numva nakibwira n'abantu bizeye Imana kukwiriye kuba umusirikare mwiza usengera abandi bari kugwa ku rugamba dusige bitangaje ukabona umuntu arabona mugenzi we yaguye ku rugamba aho kugira ngo musengere ari umukristo ahubwo akamutaranga ahubwo akamusebya bavandimwe mubikura hehe mubivana hehe ntabwo ari Imana yabatumye ntabwo ari Imana yabatumye kugira ngo mubehe muri ubwo buzima umeze butyo Imana irashaka ko mu rugamba rwawe Imana irashaka ko mu ntambara uri murarwana nazo ukwiriye kuba umusirikare mwiza ukwiriye kuba umusirikare wa Kristo ukwiriye kuba umusirikare uhamya gukomera kw'Imana Imana ishimwe nyikirizo uvuge ngo amen haleluya gatanu kindi twakigira ku rugamba cyangwa ku mibereho y'abasirikare ku rugamba ikintu cya mbere nabonye abasirikare bakunda kugira bagira amazi ku rugamba amazi barayitwasa amazi yo abantu benshi mu mwuka
abantu benshi mu mwuka ntabwo bakigira guhembuka muri bo kwarashize. Iyo umusirikare ari ku rugamba bakunda no kwitwaza amazi narababonye. Ikintu cya mbere bitaho amazi nayo ari mu kintu cy'ingenzi mu buzima bitwaza. Mu mwuka nawe ndagukangurira kujya ugira bisobanuye guhembuka. Dusaba ibihe by'amasengesho uhembuke. Mu Kristo utagira ibihe byiza by'amasengesho nta mazi y'umwuka bera bafite. Ashura n'umunabi kira amagambo mabi abakagira kwihana muri we. Mana ishimwe. Mana ishimwe. Gatandatu, umusirikare arahangana. Umusirikare agira guhangana, kudacika intege. Fighting, kurwana. Muri uyu murimo w'Imana ujya uhangana n'ibyaha. Bibiliya tubwiye ngo nuko natwe ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo, ngo twiyambure ibituremereye byose, ngo n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba. Kakantu gakomeye, kantu kumve cyane. Tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana bari, tugoswe n'imbaraga z'umwijima. Murasabwe guhangana n'icyaha. Imana irashaka kukizwa abantu bakureba n'abo batakureba. Imana irashaka kukizwa neza. Imana irashaka ko uva mu bibi, Imana ikakugirira neza. Ni ukuri inshuti yanjye, ntabwo Imana izigera ikureka, ntabwo Imana izigera igukoza isoni. Ni umusirikare mwiza muri Kristo. Imana ishimwe. Ikindi cya karindwi na twakigira ku musirikare ni ukwihangana. Umusirikare arihangana. Kwihangana. Nta kintu na kimwe uzageraho utihangana. Kwihangana niyo ntwaro yonyine izagushoboza kunesha. Muri urwo rugo rwawe, muri abo bana bawe, utegetswe kwihangana. Uri guca mu bintu bigukomeye, uri guca mu bintu bikuruhije umutima, utegetswe kwihangana nk'umusirikare mwiza wa Kristo. Wumvise ubutumwa, hari icyo ukuyemo? Ese nawe urashaka kuba umusirikare mwiza wa Kristo? Nkwibutse ko hari ibintu bitatu biba ku rugamba. Icya mbere, iyo abasirikare bari ku rugamba, ku rugamba ushobora kuhapfira. Ku rugamba ikindi ushobora kuhakomerekera. Ku rugamba ushobora no kugira gute no kunesha ukarurangiza amahoro. Ibyo ni ibintu by'ingenzi biba ku rugamba. None urifuza ko warangiza neza amahoro urugamba? Ese waguye ku rugamba? Ese wakomerekeye ku rugamba? Abo musengana bashaka kugukomeretsa, abo muvuga ubutumwa bashaka kugukomeretsa, awusengera ashobora kugukomeretsa. Ariko ndashaka kugira ngo Yesu yongere akomore. Nawe waguye ku rugamba, Imana yongere ikugarukeho. Ariko abagikomeje guhangana ku rugamba, nabo ndabasengera Imana kugira ngo muri aka kanya Imana yongere ibuzuzemo intwaro z'umwuka, yongere ibuzuze intwaro zo gusenga, yongere ibuzuze intwaro zo kwirinda, yongere ibuzuze intwaro zo kuvuga ubutumwa, yongere ibuzuze intwaro zo kudacogora, yongere ibuzuze intwaro z'umwuka wera. Imana ishimwe cyane. Munyemerere dusengane Imana. Birashoboka cyane ko waneshezwe wifatikanyije n'abisi, waretse umuhamagaro wawe, nagutumweho
ubuhanuzi burindwi bugenewe wowe. Imana irashaka ko shuti yanjye ubwo rugamba uhagazemo, izo ntambara uhagazemo, ibyo bibazo urimo, Imana irashaka kugira ngo iguhe imbaraga ukomeze ubukristo, ikomeze kubana nayo, utegetswe kuba umukristo nyakuri, usabwe kuba umukristo nyakuri. Inshuti yanjye, ndakwingingira kuba umusirikare mwiza wa Kristo. Ugize icyifuzo cyiza cyo kuba umusirikare mwiza wa Kristo? Reka dusengane Imana. Mana y'urukundo rwinshi, sengeye uyu muvandimwe, sengeye uyu mwana mutoya, sengeye uyu mubyeyi. Hari benshi bakomerekeye muri uru rugamba, hari benshi Mana intwaro zabo zarangiye, ariko ndabasengeye ngo bongere begure intwaro, intwaro yo kwizera, intwaro yo gusenga, intwaro yo kubyutse, intwaro yo kuvuga ubutumwa bwiza, intwaro y'agakiza, intwaro yo kukwamamaza, intwaro yo gusoma ijambo mu izina rya Yesu. Umuntu wese ufite icyaha cyamwizingiyeho, ndamusengeye muri aka kanya ngo abashe kukireka mu butware imabwa n'Imana. Imbaraga z'Imana zigota ubuzima bwanyu. Utube icyitegererezo cyiza kuri wowe, tukwizere, tukwikomezeho. Imbaraga z'Uwiteka, haleluya, zigote uyu muntu. Imbaraga z'Imana zibashe kugota uyu muntu wese uneza amatwi mu izina rya Yesu. Ubuzima bwe bushyinduke, aho umusirikare mwiza, abe intwari nziza, akomeze kukwizera, akomeze kukuvuga, akomeze kukubana nawe. Ndasenya imbaraga zose zakunanizaga, ndasenya umwuka wose watumye uva ku rugamba, ndasenya mwami inama yose yatumye ureka uyu murimo, mwami abantu ba Imana basubize ku rugamba, abantu ba mwami basubize kukwizera, abantu ba mwami ongera ubagire neza. Ndabakumurikiye aya masengesho agira agaciro, nyatumye ku bantu bawe, nyatumye ku babyeyi, nyatumye ku basore, nyatumye ku bana batoya, nyatumye ku mukobwa, nyatumye ku mwana mutoya. Dera de la seleriba pita la zone fo de kire de taille zo prendere ke terebo senkoni madra mu izina rya Yesu. Uhereye aka kanya imbaraga yose yari kurwanyije ni kurekure, umwuka wose ukunaniza ni kurekure mu butware mpabwa n'Imana. Ndagusenge, ndakwingingiye Imana, mugisha wawe wongere ugarukire abarwaye Imana, bacitse intege, basubiye inyuma, amasi iminsi bari kugisasira, amasi iminsi baruhijwe, amasi iminsi bagowe, amasi iminsi badafite uwabitaho wa mwiteka we, barengere kandi batabarwe n'Imana ishoboye byose. Urakoze Imana, urakoze kukubagiriye neza, urakoze mwami kukubatsa abana. Ineza ya n'urukundo no gufashwa n'umwuka we bibane nabo mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza, musubirane intwaro, musubirane ku rugamba. Imana iguhe umugisha cyane. Wifuza kubana natwe no gukora subscribe, ukakora na like, kwaje komeza kubana natwe kuri channel ya Irasoza TV. Nimero za telefone ziri hasi ikiganiro, wifuza kudushyigikira, wifuza kujugana natwe kuri WhatsApp no gusengerwa, nimero irasi ikiganiro. Imana iguhe umugisha cyane. Ndabapenda sana. Mwari kumwe na Profete Rukundo Emmanuel. Bye.